tuzi ko muri 2017 nabwo mugeze kuza mu Rwanda mufitiye gahunda muzo gutangaza nyuma ko ngo muhinduye kubikiza cyangwa se muzakomeza gushyigikira ubuyobozi bwa Bible kuri inshuro noneho igitekerezo cyaje gute iki cyabateye imbaraga zo kuvuga tutirekana no urugendo tubitangira tubigira mu byo magambo ukoresheje umbaza harimo atatu mushaka kugorora yambere bavuze ko nsaba gutanga icyifuzo no nicyo cyanzanye gutanga icyifuzo nabwo nabisaba ndabyemeye kuba nafata ibyo ibyangombwa bisabwa no na komisiyo y'amatora icya kabiri uravuze uti 17 waraje nibyo naraje nanavuga ko ngiye gufatanya na leta iriho n'umutware wayo muri ayo magambo sibyo none se urabona hari icyahindutse ubunda ushaka guhatana mu matora kandi uwo mutware nawe ari mu bakandida muzaba nibwo buryo bwo kumwunganira mwifuza ko genda kimamaza n'ababonetse bari bo bose bakavuga ko abandi babujije kubera igitugu no ndi hano kugira ngo nyomoze bene ibyo nibwo buryo bwanjye bwo kumufasha yavuze ngo ntabwo uri kwihamamaza ushaka gutsindira umwanya w'umukuru w'igihugu umwanya w'umukuru w'igihugu n'umwe yatanze kandidatire deja ari umukuru w'igihugu ntuhari none kubera icyo uzanye ibyo no murimo murasubira inyuma simbakundira mwari muhari atanga kandidatire yayitanze nka perezida wa republika so iyo poste ntabwo ari vaka no ntabwo ari kimwe yayitanze nka ni ijambo ryavuzwe na n'umuyobozi wa komisiyo biro simbitindaho kuko wagira ngo ntangiye kugira icyo ngaye kandi njye narabonye uko amatora bayateguye bimeze neza cyane njye mbabwiye mu magambo make umwanya kutari ku isoko umwanya nturi ku isoko none kuri 15 z'ukwa karindwi oh my god kuri 15 z'ukwa karindwi ntiharagera bataremeza kandidatire mwikwihuta mwisiga igihe murakora nk'abantu batazi gusoma no kwandika oya we suppose ntabwo ngendera kugukeka njyewe ngendera ku bikorwa n'igihe cyabyo gusa none mbanda utanze kandidatire ugamije ntanze kandidatire ngamije gufasha leta iriho n'umutware wayo gusigasira ubumwe mbanda n'abandi bose bagamije kugira ngo bafashe wivugira abandi njyewe ninjye uri mubaza kandi mubwira ngo gusubize nk'abandi ntimugakabye namwe ese ariko tubanze twumvikane ntimure byayo n'ibyanyu mwumva mufite uburenganzira n'iteka mugenerwa abandi badafite please mwansabye kubavugisha ndabasubiza uko aho ngarukira ibindi mwibyitiranya n'igihe cyangwa mujye mu rwikiye ko njye ntafite mbanda uvuze ko ntabwo mburana nawe ibyo navuze nabivuze kandi reka tubihereho tukubaza mbahiye se ntarengwa cyangwa mbaho umubare w'ibibazo kuko ntabwo ibi ngibi twabivamo dore niyo yayo wayasubiza iki ngiki nyine cyo cyane mwari muvuze ko gutanga kandidatire yanyu ni uguhamya ko nta gitugu kiri mu Rwanda abantu bose babyemerewe ariko uti umwanya ntabwo uri ku isoko nyine ntabwo byumvikana neza ku mubabyumva dusobanure sitete ariko nabisobanure mbisore mu wa kabiri perezida Kagame yiyamamaje atanze kandidatire nka perezida wa repubulika aracyawurimo right mwivanga aracyawurimo ntabwo uri abavaka igihe uzabavaka muri gomuza mbura kumaze ibyo bibazo if not ubu ndacyafasha gufatanya n'abandi gutsura ubumwe no kwirinda icyadutera ingamo ariko ubu ntararurekura wibisipoze ngo rero itarangiza none izarangira ryari reka mborohereze ntabwo ntushobora gusobanurira umuntu udashaka kumva nakoze akazi y'imyaka 23 mu bwarimu ushobora kuvuga ko ari mu gitondo ko ari nimugoroba umuntu akaguhakanya ati bigaragaze ibyo ngibyo rero abemera gato ntabwo nkorana nabo filozofi mukeneye kuyimenya ntabwo mwumve mukwiza amakuru y'ibihuha gusa you must do that mwasobanukirwa se mute mudashaka kumva wakabujyana umva tega amatwi wumve mwasobanukirwa gute ubundi bavuga iki kintu niba mbahaye umwanya wo kuvugana namwe
kugira ngo ngire icyizere ko mutabi zunguza uko mushaka mbagire icyizere hagomba intambwe zirindwi ya mbere no guca bugufi ya kabiri no kureba kure ya gatatu no kuvuga make ya kane no gutega amatwi yirabareba ya gatanu no kumva ya gatandatu no kumvira ya karindwi no kubaha izo ngizi zimwe uburamwo nta muntu kubaha numwe so please ne me forcez pas au dérespect non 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 nabubashye namwe mushaka gukinika kunyinisha banza wumve deje uvuze umunyamakuru mbanza kukubwira ko amakuru ari ibihuha nta nkuru igira ubwinshi niba muje gutara ibihuha byo ntabwo ndi ready to kubiba nta nkuru igira ubwinshi yo mwakwiye kwita abanyankuru amakuru ni ibihuha mu Kinyarwanda nta nkuru igira ubwinshi birakunze tugize umugisha ubonye ubwemewe candidature yawe iremewe utangiye kwiyamamaza no supposez pas l'invraisemblable yetna yena mwe ntabwo turayigeraho s'il vous plaît uri muri supposez ngo dusenge tugire gutenguhanya icyo gihe nibi buzampamagara hashizeho turahabaza hashize oya reka twumvikane ibibazo so mwitozo cyangwa kwishakira imirimo mumbwire icyo mwifuza ko mbabwira ku buryo busesuye kandi bugumvikana neza icyo twifuzaga mu buryo busesuye nuko utubwira mama utanze kandidatire ese arabona icyerekezo cye gishobora kumuganisha ku kuyobora igihugu bijyanye n'imirimo wanakoze mu bihe byashize ubundi nuko ntemera iby'amashyaka naciyemo nzi ibyayo sinemera iby'amadini naciyemo nzi ibyayo sinemera iby'amashuri naciyemo nzi ibyayo sinemera iby'amasoko naciyemo nzi ibyayo bivuga iki rero bivuga ko ari mwe banyamakuru n'indi banyamategeko yo mu Rwanda kuva ku gihe cya Kayibanda nta n'umwe yigeze akosora ingingo ya kane cyangwa ya gatandatu ya constitution ivuga ngo u Rwanda ni repubulika yigenga kandi ngo igendera kuri demokarasi it's a false ni kubyakira ukabigenderaho umubarire ni ubugoryi burenze kamere so njye icyo nshaka gukora ni ukugaragaza ko repubulika noneho yavutse inani na kabiri ikura inani na karindwi ishinga imizi icyenda na kane iba ubukombe bibiri na gatatu mbere yaho ntayahabaga kubera iki mundeba mutyo kuko ntabwo muzi icyo repubulika bivuga mufite umuntu umwe muri mwe bwo wantandukanyiriza repubulika na leta na guverinoma siko kazi kanjye abanyarwanda b'injiji cyangwa basa nazo sinkorana nabo I don't have any time to wear. No. Bisa ngusanuye Kinyarwanda. Ngusanuye Kinyarwanda. Oye, inani kabiri habaye iki mu Rwanda? Inani kabiri bashubijeyo abana b'abanyarwanda birukanwe Uganda. Baba icyo bita apatrid. Abanyarwanda bose ab'imbere n'inyuma barabyanga. Inani karindwi. Oya, sinibeshye ubwo hari. Inani karindwi. Ishinga imizi icyenda kane. Arusha yasinywe ryari? Arusha ni icyenda rimwe. Simbuze inani na karindwi, simbuze icyenda na rimwe. Dusinya Arusha, habaye Arusha. Icyenda kane. Icyenda kane. Dushyiraho amahoro. Amahoro agizwe n'ibika bine. Kimwe ni humura ihumure icya kabiri ni ituze icya gatatu ni umutekano icya kane ni umudendezo iyo kimwe muri byo kibuze nta mahoro aba hari 2024 rero harabiki 2024 harabaho kuri njyewe ni referendum ngiye gukoresha ijambo muri yakire neza ntumugire ngo ni ngarutse ku moko 25 z'ukwacyenda muri mirongo kangahe bavuga ngo habaye kamarampaka itandatu rimwe bayise repubulika y'imbuto right wahumva aho ngaho
njye rero icyo nshaka muri politique ni ukugorora kugira ngo twumve ko kuva 1994 turi muri Repubulika ya bose winyongera rabyo ngibyo uranshanga yambazaga urumva utongeye ibyo ngibyo uvuze bitagira gaciro no please sinda bawe ushaka ko umukandida yes ubyifuza ubunda bagenze ni gogo yeah ntanarimwe nize ntavuga ubwo no gutegeka ntanarimwe ntanarimwe kandi bibazo bigeze kugirana nabyo no ntanibazo nigeze ngirana nabyo ntanakimwe kuki wavuye muri president wari uri mu ntego kugira ngo nkore ishaka ryanje reka kuzenda ku kibazo president biruta ari hariye mu muhame agenga president hari mu ihame rivuga ko nta mpamvu nimwe bayita le principe d'alternance nta mpamvu nimwe umuntu agomba gutinda ku butegetsi kuko yabutinzeho yumva ari kamara akazitira abandi nabo gukora imirimo ya politike hanyuma akabyiga akabyura icyene wabo cyangwa se ikiwabo kubera ko aba agomba kwiyandura n'abantu be iyo rero yitinzeho byanze bikunze ibyo bintu biraza njye nicyo cyamvanye muri PSD le principe d'alternance niba ntibeshya mu mahame ayenshaka ni poe 17 ntabwo nigeze mpava ati he iyo muza kuba mukurikira neza 2016 nari mpari 2015 nari mpari 2014 nari mpari buri mwaka nza mu Rwanda inshuro ebyiri icyo kimwe muri byo ngibyo uvuze wowe niki gituma ubikeka ko byahaba oya wimbaza amafuti ifuti ni uburyo inka yavukagamo ntabwo ariko se ifuti ni uburyo inka yavukagamo budasanzwe kandi buvunanye please umuntu ashobora kwibaza ni interview turimo cyangwa nawe uri guhangana n'abanyamakuru oya nimwe mushaka kumpanganisha namwe turifuza ko dusobanura ntabwo mfite simba ntimuri abanyeshuri banjye urashaka kukubaza urugendo rwo gushaka ibyangombwa byose maze kugera kuri komisiyo aha rwa rwaranyigishije rwaranyigishije cyane sawa nabonye ko abanyarwanda baciye akenge cyo ni kimwe ikintu cya kabiri mbona ko komisiyo yateguye ibintu byose neza ubundi ngenda nenga cyane rwose wagira ngo nyine ndi professional yipinga ariko nashatse akantu kagakosa ku mitegurire y'amatora kugeza ngeza nanabibabwiye de nabonye abaturage bafite abenegihugu bafite maturité politique hari uwambajije kugira ngo mwumve iyo maturité politique w'umuturage arambaza ati kudusaba amasinyatire ayo masinyatire ntiyaturuha tugasanga amajwi yacu ariwe twayashyizeho kuyashyira ku mukandida wacu ndambwira ntibiratandukanye amasinyatire ni ukwemera umuturage nkamwe ko nawe ashobora kujya gukompetinga n'uwo mukandida wanyu noneho arambwira ati nshobora kugusaba kudusaba amasinyatire njye ndayikwemereye nshobora nanjye kugusaba ikintu kimwe ukanyemerera ndakikwemerera wowe ushobora kuzantorera Kagame ngenda gusinyira ariko se mu rwego rw'icyizere wowe uzantorera Kagame nashaka kubaha intera yo gufunguka mu mutwe kw'abaturage ntimwumva icyo namushubije ariko ni cyiza cyane bitatu urwongero mbahaye urwongero rwa matirite mbahaye ikintu cya gatatu rero ni uko hari abakunda leta kurusha leta hari abakunda Kagame kurusha Kagame hari abigira FPR kurusha abandi icyo giteye ubwoba ni ikintu kigomba kuba kontorore naho ubundi abo bashobora kuducika bakatuzanira amahano
iyo gute sinyisubiza muri kampanye niba mpise tuzahura muri kampanye cyangwa uzashaka umwanyize ubungu mumfatiranye nsohoka uzashaka umwanya cyangwa uwo wese muzashaka umwanya none ari ikiganiro none abantu batuje batari gushaka bya bindi mwitanga wa mafollowers karama follow bivutse gato yo mfurawe amateka ya mbanda muri PSD kuva ryari kugera ryari ntabwo yazi ntabwo yazi uri kuganira n'abanyarwanda oya ntabwo ari igihe cyo kubyibutsa ariko muri make muri make PSD yazanye ibyo bintu bibiri bikomeye hari n'ishyaka ryabizanye ibyo bita principe d'alternance na no guca amoko mu irangamuntu nta rindi ibyo byombi rero byarandaruye right noneho ndeba koko ko abanyarwanda bashaka kwitabira icyo kintu bakagishobora kandi koko byarabaye tukinjiramo aho yagenda nari mfite avantage nabo baranshakaga nako baradushakaga ko twari dufite association independante ya twitaga yari ishinzwe kutishinga amashyaka ariko gusobanurira abaturage inzitizi za politiki zikunda kubamo yitwaga projet société et prospective hanyuma rero babona amashyaka abona icyo kintu gifite ingufu noneho perezida rero iratwegera bidusaba gufatanya nayo ari ryari nihambere nihambere muri 1993 hanyuma baza kunshinga kujyamo mu nteko ishinga amategeko njyamo muri imirimo rwose nk'uko abaturage ubundi bifuza kubahagarariye akora mfitemo amateka naho ariko ubu ngubu si igihe cyayo ubu hari ibindi byihutirwa sibyo mu bya siporo umupira w'amaguru cyangwa transport y'abantu kuko ibyo narabiyoboye ndanabirema ndabizi ntamenya ko mbizi ndi muri bake babizi bihagije nzi par exemple ko njyewe iyo nza kuba nkiyobora transport ibibazo biba muri transport bitabamo kuko twari tubifite mu turyamye kuva imyaka 30 muri mu mupira w'amaguru same thing mfite umuti utare ntabwo nawe ubabwira kuko njye ndawucuruza mucuruza amakuru njye mfite ibyo ncuruza ndi consultant ubwo mwavuye mu mukandida mwavuye mu mukandida please tujye twumvikana mwavuye mu mukandida ntabwo mukunda gusa ndababembereza ngo hatabiki koko ale mugende buhoro twumvikane ariko ufite uravuga ngo ufite umuti wakemura ibibazo by'umupira w'amaguru imiti ndayifite ni byinshi ntabwo ngiye niyamamaza buretse gato wongere kunkora ntabwo ntibikunda ntabwo niyamamaje watanzwe n'ikipe irakwamamaza hehe mu matora uhanganye na de Gaulle icyo gihe ntabwo nigeze mpangana na de Gaulle se niki ndeba mu maso de Gaulle niki yabaye perezida wa Ferwafa yaramubaye nako ntiyigeze mbu hari abandi bamuyoboreragamo tega amatwi se wumve hari abandi bamuyoboreragamo amatora mbere y'amatora asabaho akoresha inama kwa kanaka bakabaha amabwiriza barangiza bakabaha amafaranga mwebwe mugiye gutoranya abantu no mwebwe nimushinzwe kuyobora abaturage de Gaulle yabaye perezida wa federasiyo nta n'umunsi n'umwe yabaye perezida wa federasiyo hari abandi bayiyoboraga urabashakira ikizi ni mu mikira kacya consultance njye mbere kimushinga amafaranga ndashaka kujijura injiji ntabwo biba gutya mu kirere tujye tubwizanya ukuri buri wese agira iturufu ye iyihe ngingo se kuba ushaka kumusubiza inyuma ntabwo nshobora kwiyamamaza ngomba kwamamazwa n'ibikorwa nkamamazwa namwe oya mujye ntimukice ikinyarwanda ntabwo nabakundira ndakababo icyo gihe muri Ferwafa ariko ntabwo dusobanurira va kuri Ferwafa ntabwo rero turiho ngaho turavuga de Gaulle ngaho mbaza ukuntu Dodo yabaye perezida yayobora turako ate afite kompetensi zo kuyobora turako uriya ndavuga ibyonzi ariko iyo bibaye wigirayo ukareka ababikora bakabikora kuko baba bafite umunyungu zawe
ariko mwinjyana muri icyo kibuga ariko nshaka nabikozeho ubushakashatsi nshaka kwerekana umuti wabyo ese twandesha ati abahungu rero bino uramubaza agahuma nk'ari impisi aho yawita bakarame yawita bakarame ya eh ta murakoze urakoze